Nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe mudukurikirana k'uyu murongo wacu, aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse namwe ba diaspora muherereye mu bice bya Afurika ndetse namwe ba diaspora muherereye mu bice by'i Burayi ndetse no mu bice by'ibihugu bya Amerika, nongeye kubasuhuza. Kudukurikirana kwanyu ni iby'agaciro, kudukurikirana kwanyu ni iby'ingenzi kuko nibyo bituma turi hano, duhari ku bwanyu, aho benshi bagenda batubaza tukagenda tugira uburyo tubyumva n'uburyo tugenda tubasubiza kugira ngo tugende duhugurana no kugira ngo buri umwe wese asobanukirwe icya rino faranga afite, ni ifaranga nyabaki, ese rigamije iki, kugira ngo buri wese ntazacikanwe no kuba iri faranga yabasha kuba yarikoresha aryumva neza cyane. Ibibazo benshi bagiye batubaza nibyo tugiye kwigaho, tunarebe n'abahanga babivugaho iki. Uyu mbahereyeho rero ni uwo bita Konsasi. Uyu nguyu ni umuhanga wa computer science, niwe iyi mishinga myinshi ukunda gukora amaporogaramu ayashyira mu matelefone ndetse n'iyi mishinga myinshi y'amakiripitokarensi niwe ugenda akenshi agenda yapudetingamo ndetse akaba afite uruhare muri Pi network, ariko nubwo wenda atavugwa mu members bayo, ariko tumuzi nk'inkingi ya mwamba ya Pi network, kari mu bantu bayitangije ari kumwe na ba Dr Nicolas, ariko nubwo wenda atavugwa cyane ariko ni umuhanga cyane. Akaba yaremeje ko Open Mainnet nayo izaba muri uyu mwaka kandi igiciro cya Pi ari cya kindi twemeje nka GCV. Iki giciro rero yakomeje kugitwerekamo, aho atwereka ko bari kutubwira ko ari cyo tugomba kuzakoresha muri ino Pi network kandi bagiye kuyiroshinga vuba, ikaba izaba ari stable digital currency, ikaba ari ifaranga koranabuhanga ndetse ridahinduka, ari ifaranga rihamye ndetse kandi izaba ari ifaranga risa nk'irihagarariye andi mafaranga yose y'amakiripitokarensi, kuko yose ayari hasi, yaba za Ethereum, yaba za Bitcoin, zose ziba ziri hasi cyane. Tuganire n'undi muhanga bita Daniel Fenelus. Daniel Fenelus nawe ni umuhanga ukunda gukoresha yiyita Daniel Fenelus 2. Nawe akaba ari umuntu utugezaho update kimwe na Konsasi. Ni abantu rwose bagenda baduha updates zigiye zitandukanye kandi bose ni abantu bari mu bintu bya computer cyane mu buryo bushoboka, kuko mu bintu by'amaporogaramu ni ibintu rwose byabo, ni ibintu bize, ni ibintu basobanukiwe. Niyo mpamvu ikintu cya computer science, ikintu cya programming nk'izi ngizi, ibintu by'amakiripitokarensi barabisobanukiwe cyane, kuko akenshi usanga nk'iyi Pi network bose bagenda bayifiteho agaciro. Nk'uyu Daniel Fenelus akenshi update nyinshi niwe akenshi agenda aziduha nawe, ndetse nyinshi nawe ukunda kuziduha. N'ejo bundi mwabonye ko ubwe yivugiye ko nubwo mubona ko bongeje igihe cyo kugira ngo abantu batamburwa amanuza amapayi yabo kugira ngo babashe kuba bakora KYC, babone na za migration, ariko hari icyizere yuko Pi n'ubundi uyu mwaka igomba gusohoka. Urumva ko nawe atanga icyizere neza kandi ni umuntu tugomba guhagararaho, ni umuntu turi kumva ko tugomba guha agaciro nk'umuhanga. Mureke turebe ibyo yavuze, yatubwiye, turebe ibyo ari byo. Urebeye ku byo yashyize ku rubuga rwe, atwereka ko ino Pi yo izasohokera kwa amafaranga 300, amadolari 314,159, ariyo ino Pi network, ariyo price yayo izaba iriho. Kandi akatubwira ko ino Pi network igiye kuzashyirwa muri blockchain Pi, iziye kuzandikwa nyine muri blockchain. Nanone kandi ikaba izaba isohokeye kuri kiriya giciro, ariko ikaba zaba isapotinzwe cyane cyane, ariko mu buryo ubyongereho cyane, aho izaba ifite amabanki ku isi yose. Nka banki y'isi izaba irimo, IMF izaba irimo, hakaza na Debis izaba irimo, na Defed izaba irimo. Urumva ni ibintu, ni imbaraga nyinshi izaba yiherekeje ino Pi, ko bayirashyigikiwe cyane byongereho. Akaba atubwira ko valeri ya Pi izaba ingana gutya uko mbibabwiye,
kandi nanone ikazaba ihagaze muri blockchain ya payi nka payi nayo, kandi nanone ikazaba idashobora kuba yahinduka kwa kundi igenda ihindagurika mu buryo izamuka yongera imanuka. Oya, ibyo ntago babishaka, niyo mpamvu igomba kuba iri stable nk'uko nabwihera Sasi abitubwira. Nanone kandi ikaba iri according to, ikaba yaranditsweho cyangwa ishyigikiwe na igiciro cyaho gishyigikiwe, nanone kikaba kiterwa imbaraga nanone n'aya mabanki ya IMF na zira banki z'isi. Uko nabibabwiye kose biriya ni ibintu bizishyigikiye. Uko twagera twareba na za Toyota n'iyi mishinga yose na za Amazon, nayo ikaba ari ibintu yifuza ko ino Pi network bazakorana, ikaba yifuza ko ino faranga ari ryo bazaba bari guha agaciro cyane. Hano nka za Google uko ugenda uyibona na za Nike, iyi ni imishinga yose yemeye kwiyandikishamo ikazakoresha ifaranga nka Pi, ku buryo abanyamuryango bayo bamaze kubona ko barimo isoko rigahagije kandi rigari, aho dufite miliyoni zirenga 60 na hafi 70. Urumva niyo mpamvu rero gufata abantu ukabatesha ukumva ko batagomba kuba bawe, ni ibintu bishobora kuba yenda byakubangamira mu iterambere ryawe cyangwa mu business yawe. Niyo mpamvu batwegereje kugira ngo uyu mushinga ubashe kugira wabo. Niyo mpamvu na kiriya giciro bashyikiye cyane, kandi bakaba bemeza ko uyu mwaka ariyo mpamvu Pi ishobora gusohoka. Ejo bundi tuganira nababwiye ko kuri cya cyogajuru cya Falcon 9 SpaceX yohereje mu kirere, babwira ko kiriya cyogajuru Elon Musk, kuko babashinze kuyobora ino World Economic Forum. Urumva niyo mpamvu bashaka kwifashisha biriya byogajuru kugira ngo bajye bamenya gukontorora iri faranga ry'ikoranabuhanga, ko babona ko rigiye gufata intera kuri ino si, kugira ngo babashe kumenya ati ese bazamenye buryo bari kontorora mu gihugu cyabo gute, kubona nka za Bitcoin ubwayo zakoraga, ariko noneho kugira ngo noneho rikore ryemerwe neza ribari ryakunganira amadolari, kandi barigira ifaranga ryo kutesha agaciro ubukungu bwabo. Niyo mpamvu rero Trump yifashishije bano bahanga, akaba bano bagabo ari abacuruzi mu buryo bwiza cyane, kandi bakaba ari abatriyoniya n'ababiliyoniya n'abatriyoniya, ni abantu bafite amafaranga menshi. Akaba ari nayo mpamvu bashyigikiye Trump kugira ngo atorwe, kugira ngo ubukungu bubashe kuba bwatera imbere mu buryo bwiza cyane. Ubu tuvugana aho Amerika ubu yari iyobowe ariko yiganje cyane cyane mu bintu by'intambara, ariko iyo Trump agezeho baba bazi ko cyane cyane Amerika aba yibanda ku bukungu cyane kurenza ibindi byose. Niyo mpamvu rero na ino faranga rigiye guhurirana n'uko Trump, kuko Trump wazajya ku buyobozi kuri 20 z'ukwezi kwa mbere 2025. Urumva rero ni ibintu bishobora kuba bigiye guhurirana na open minded, ari nayo mpamvu nkeka ko mu kwa mbere aribwo ishobora gusohoka, ariko byagenda kose irasohoka n'undi uyu mwaka. Nanjye nicyo cyizere mfite pe, ariko ibi bintu rwose kuba Elon Musk yaremeye agashyiramo amafaranga yiwe, bari abakire bagashyiramo amafaranga yabo, ndetse urabona ko na perezida w'Ubushinwa na perezida w'Uburusiya ni abantu bagiye bashyigikira cyane cyane rwose yuko Trump yatorwa, kugira ngo intambara zigabanuke, ahubwo ubukungu bubashe kuba bwakiyongera. Iri faranga rero ni ifaranga rigiye kubyungukiramo cyane, ndetse Nikora yavuze ko uyu mwaka udahinduka kuba yasohoka. Alayu Construction Limited ni company tuzaniye ibintu by'ubwenge, bubaka amazu meza cyane, yaba amazu y'amakadasteri, yaba ama etage ku giciro cyiza cyane utasanga ahandi, kandi nanone bagufitiye ibibanza byiza cyane biherereye hano mu Murehe. Bagane kwizo nimero ureba hejuru. Tukaba twitegura kubakira amazu meza cyane, ndetse kandi nyaboneka rwose ntimuzacikanwe kuba twebwe twazakoresha GCV 100% nk'ifaranga rya Pi ryemejwe. Kora subscribe, share and comment, ubashe kuba bano bantu wabasangiza ibyiza biri muri no company, ndetse biri no channel. Ni ibintu byiza cyane tuzabakorera cyane rwose. Bano muherereye muri South Korea, naho akaba ari iduka ryaje ricuruza amatelefone, ricuruza ibintu byinshi bigiye bitandukanye ku giciro cya Pi network, igiciro cya GCV, nk'uko ari ryo bagomba kugenda badushishikariza, kandi bakaba bacuruza 100% rya GCV.
nyaboneka mubagane, mugende mumenye uburyo mugomba kwihahira kandi n'uburyo mugomba kubona ibyiza. Bafite ama iPhone ya iPhone 16, ni amafone menshi bagiye bafite agiye atandukanye kandi y'ubwoko bwiza cyane nk'uko mubibona. Nyaboneka abantu muhereye muri South Korea, mugerageze mugende mwihahire kandi muhahishe payi zanyu, nk'uko bavuze ko noneho GCV niramuka Open Mainnet ibaye, GCV izaba ari GCV, bazaba koko bayikoreraho 100% neza cyane. Ubona ko batubwira ko iyo turebye ujye muri Pi News, ujye ku rubuga rwabo rwa Twitter, uraza kubona ko iri soko ricuruza amatelefone rifite, urumva ni stock y'amatelefone, abamenyera ama stock ku matelefone byo barabizi, bakaba bishyurwa muri Pi. Kandi none bakaba bafite amafone ya iPhone 16 Pro Max, ikaba ifite megabyte 256 gigabyte. Mwakire namwe abantu muhereye mu nce za Taiwan muraho, aho mushaka kugenda kwiyahira amamoto ku giciro cyiza cyane muri Taiwan. Murebere muri Pi News USA, niho mugenda musanga ayo masoko agiye atandukanye. Bafite amamoto meza cyane kandi kugibashikira GCV ku giciro 100%. Nyaboneka mugerageze mugende mwihahire, ndetse Open Mainnet ni maramuka isohotse mumenye ko uburyohe buzara uburyohe. Nyaboneka mimana babwira ko dufite icyizere yuko turi mu bakire. Nyaboneka turi mu bakire. Kora subscribe, share and comment, tubashe kwikomereza ku biganiro byacu. Namwe muherereye mu nce za Dubai muraho, aho batubwira ko uyu Ayman umwami wa Dubai atubwira ko Pi yemwe mu mabanki yaho, ndetse Sidra bank ikaba igiye kutugezaho ibyiza byose kandi igiye gukorana na cryptocurrency mu buryo bwiza cyane, ndetse biteguye Open Mainnet kisohoka vuba, bagatangira bagatanga serivisi nziza cyane za cryptocurrency, kwivunja ryiza, ndetse bakaba bazakorera kuri GCV nk'uko bisanzwe kandi nta gihombo na kimwe kijemo, yaba kuri mwe mutanga Pi zanyu ndetse nabo bakira. Mureke turebere hamwe iri zamuka rya Pi Network. Pi Network urabona ko yagiye izamuka ituruka hasi izamuka, aho tubona ko Pi yahereye ku madolari 3.14 ikaba igeze ku madolari 314,159. Ayo uko hagati bigenda average igenda izamuka, ni nako ibyiza tugenda tugana muri Open Mainnet. Open Mainnet ni uyu mwaka kuri 31 z'ukwezi kwa 12 2024. Ciao ciao. Ndetse abantu bafite KYC atuzuye, nyaboneka mugerageze muyuzuze. Checkinga muri Pi Network yawe muri Apple, ucekinge muri Pi browser, urebe ko KYC bayiguhaye. Nyaboneka usanga umuntu uzi kuyikora neza abashe kuba yayikuzuriza. Abari muri tentative mugomeze mwihangane, igihe nyacyo bagomba kuba basubiza liveness, bagasubiza kujya mwuzuze ibisabwa. Nibi byambere wabyujuje, nabonye benshi bari kugenda basubira muri tentative, ariko bizakemuka. Ciao ciao, subscribe. Alayu Construction Limited ni company tuzaniye ibintu by'ubwenge, bubaka amazu meza cyane, yaba amazu y'amakadasteri, yaba ama etage ku giciro cyiza cyane utasanga handi. Kandi nanone bagufitiye ibibanza byiza cyane biherereye hani Murehe. Bagane kwizo nimero ureba hejuru.